sobanukirwa n'amateka yacu, kuko utazi yava ntamenye yajya. Bakunzi b'urubuga rw'amateka yacu TV, mwiriho neza, muri kumwe na Amani Atar. Sobanukirwa n'amateka yacu, kuko utazi yava ntamenye yajya. Tumaze iminsi tubagezaho ibiganiro ku mateka yacu. Twaje kuganira n'inshuti zacu, dusanga hari bamwe bifuza kumenya uko inka zitwa. Mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, tukaba tugiye kurebera hamwe uko inka zitwa ukurikije umuntu utunze iyo nka, ukurikije ibara ry'iyo nka, ukurikije n'uko amahembe ateye. Twagira ngo tubasabe gutandukanya aya mazina n'amazina y'inka dusanzwe tuzi mu bisigo. Aya ni amazina inka yitwa ukurikije ibyo tubabwiye haruguru. Reka duhere ku mazina y'inka ukurikije umuntu utunze iyo nka. Hari inka y'imbata. Inka y'imbata ni inka umuntu aba yarabonye azikoreye cyangwa azivunikiye, akaba azigengaho. Nubwo kera ubwo burenganzira bwagiraga umwami gusa, ariko uwabaga yavunikiye inka akazikorera zitwaga inkazi, zikitwa inka z'imbata. Hakaba inka z'inkwano. Izi ni inka umuntu aba yabonye azikwiririwe. Izi nka zigahabwa ababyeyi mbere y'uko bashyingira umukobwa wabo. Hakaba inka z'inongoranyo. Izi nka zikaba ari inka zahabwaga umukwe azihawe na sebukwe, zikaba zaratangwaga nyuma yo kumushyingira. Urebye byari nko gushimira inkwano bahawe. Hakaba inka y'ubuntu cyangwa inka y'ineza. Iyi nka ikaba ari inka umuntu yahawe kubera ubushuti afitanye n'uwayimuhaye. Hakaba inka y'urugori. Iyi nka ikaba ari inka yahabwa umukobwa igihe yabyaraga umwana wa mbere, akayihabwa na sebukwe. Hakaba ikimasa cy'ibintu. Iyo nka yahabwaga umusore iyo yabaga amaze kubaka urugo, ariko ababyeyi be bakaba bataramuhaye ibikwiriye igihe yarongoraga. Bakoraga uko bashoboye bakamuha inka bitaga ikimasa cy'ibintu, mbese nko gusaba imbabazi. Inka y'indorano. Iyi nka y'indorano ni inka umuntu yahaga inshuti yapfushije, mbese nko kumufata mu mugongo. Hakaba inka y'impongano cyangwa inka y'imirindi. Iyi ni inka umuntu yahaga undi hari icyo amushakaho. Akenshi igahabwa umuntu wari ukomeye, uyitanga akaba asa nk'uwiteganyiriza. Iyi nka kandi umuntu yashoboraga kuyiha umuntu yahemukiye amusaba imbabazi. Hakaba inka y'inyiturano. Iyi ni inka nk'uko bivugwa yo kwitura. Hakaba inka y'ishumbushanyo. Iyi ni inka baha umuntu wagize ibyago bamushumbusha kugira ngo ibyago yagize bitazamugiraho ingaruka. Hakaba inka y'indabukirano. Iyi nka bayihaga umutware ukimikwa. Hakaba inka y'ingororano. Iyi nka yahabwaga umuntu wakugiriye neza cyangwa umuntu wakoze igikorwa cy'indashyikirwa. Hakaba inka y'ibihembo. Iyi nka ni inka yahabwaga umuntu nk'igihembo kubera umurimo yakoze. Hakaba inka y'impigu. Iyi nka yahabwaga umuganga gakondo nk'igihembo cyo kuba yagukijije indwara. Hakaba inka y'umuturumbuko. Iyi nka ni inka yahabwaga imandwa nkuru nk'igihembo igihe yabaga yayoboye igikorwa cyo kubana. Hakaba inka y'ikirago. Iyi nka yahabwaga umuvandimwe nyuma y'igikorwa cyo kunywana. Hakaba inka y'impahano. Iyi ikaba inka umuntu yabonaga kuko yayiguze amafaranga cyangwa yayibonye ayiguranye imyaka. Hakaba inka y'igisage. Iyo yo ni inka umwana yahaga ababyeyi be igihe babaga bamaze kumwogosha umusatsi bwa mbere. Hakaba inka y'amenyo. Iyi ikaba inka umubyeyi yahaga umwana iyo yabaga yakutse iryinyo rya mbere. Hakaba inka y'imihigo. Iyi ni inka yabaga nk'igihembo umugaragu yahabwaga na shebuja amugororera kuba yamukijije umwanzi cyangwa ikintu iki n'iki cyari kimubangamiye. Hakaba inka y'umuriro. Iyi nka yabaga ari inka imwe cyangwa inka nyinshi zahabwaga
umuntu wanyazwe yaba yanyazwe n'umwami cyangwa yanyazwe na sebuja ariko kugira ngo bazimuhe bakabanza kubisabira uruhusa uwazimunyaze hakaba inka y'ingwate ikaba yari inka umuntu yatangaga nk'ingwate kugira ngo abone ikintu yifuza adafite hakaba inka y'igiti iyi ni inka ya mbere umugaragu yabaga agabiwe na shebuja hakaba inka y'impetano yo ikaba inka ya kabiri umugaragu agabiwe na shebuja hakaba inka y'ingishwa iyi ni inka yagenerwaga gukamirwa umushyitsi mu gihe azamara igihe atariwe hakaba inka y'inkuki iyi ikaba inka umugaragu yahaga shebuja ngo ijye imukamirwa hakaba inka y'imirindi inka y'imirindi ikaba inka bahaga umuntu wakoze igikorwa cy'ubugwari hakaba inka z'intarama izi zikaba inka zakamirwaga umwami hakaba inka z'imbyukuruke inka z'imbyukuruke zari inka abagaragu bahaga shebuja avuye mu rugendo yabaga amazemo iminsi mbese zari nko kumwakira hakaba inka y'intizo ikaba ari inka umuntu yatizaga umuturanyi we uri mu bibazo ngo ye kubura amata hakaba inka y'inkonoke ikaba ari inka bahaga umuntu hati ibyago bikamara inka ze hakaba inka y'indemano iyi ikaba inka yahabwaga umuntu hagamijwe kumukiza mbese tubishyize mu mvugo y'uyu munsi kwari ukumuremera hakaba inka z'ingarigari izi nka zikaba ari inka umubyeyi yabaga asigaranye mu rugo yaramaze kuraga abana be ntawabwa azifiteho uburenganzira mu kuba zatangwa zabaga ari inka z'umuryango hakaba inka y'umuheto iyi nka ni inka yabaga yabonetse nyuma y'igitero uzanye iyo nka ayivanye aho yarwaniraga bakavuga ko atunze inka y'umuheto hakaba inka y'inshyuro iyi ni inka umugaragu yahaga shebuja nyuma y'uko shebuja amaze kumubabarira icyaha yabaga yakoze hakaba inka y'impishano iyi nka ni inka umugaragu yahaga sebuja mu gihe shebuja amubonyeho amakosa akomeye akayitanga mu rwego rwo gusaba imbabazi hakaba inka y'indagizo izi ni inka umuntu yahabwaga kugira ngo aziragire ntabwo zabaga arize yabaga aziragiriye sebuja wazimuragije hakaba inka z'indwanyi izi zikaba zari inka zigenewe kubagwa mu gihe abantu bashaka inyama hari n'abazita inka z'ibihinira ngurwo urutonde rw'amazina y'inka ukurikije umuntu uzitunze noneho reka turebere hamwe amazina bita inka hakurikijwe ibara ry'uruhu rwayo inka wavuga ko ifite ibara ry'umuhondo ujya kuba umutuku impfizi yayo yitwa ruhogo inyana ikitwa ibihogo inka ifite ibara wavuga ko ari umuhondo impfizi yayo yitwa rugaju naho inyana yayo ikitwa igaju inka ifite ibara ry'umweru impfizi yayo yitwa rutare inyana yayo ikitwa igitare inka ifite ibara ry'umukara impfizi yayo yitwa rukara naho inyana yayo ikitwa umukara inka ifite ibara ry'umukara utijimye cyane impfizi yayo ikitwa rukara rw'umubogo naho inyana yayo ikitwa umukara w'umubogo inka ifite ibara ry'umuhondo ririmo utubara duto tw'umweru tuvanze n'umukara impfizi yayo yitwa ruvuzo naho inyana yayo ikitwa urwirungu rw'umugoroba inka ifite ibara ry'umuhondo ririmo utubara duto tw'umweru tuvanze n'umukara hakanabamo n'icyatsi impfizi yayo yitwa ruvuzo naho inyana yayo ikitwa urwirungu rw'amanywa inka ifite ibara ry'uruhu rw'umuhondo ariko ifite amabara manini y'umweru impfizi yayo yitwa rusengo naho inyana yayo yitwa umusengo naho inka y'umuhondo ukeye cyane impfizi yayo bakayita rusa impfizi yayo bakayita rusa naho inyana yayo bakayita igisa inka ifite ibara ry'uruhu rw'umukara rifite utubara duto tw'umweru n'utundi tw'umuhondo impfizi yayo bakayita rugondo rwizagiriza naho inyana yayo ikitwa ubugondo bwizagiriza inka ifite ibara ry'uruhu rw'umukara ikanagira utubara duto tw'umweru n'utundi tw'umuhondo impfizi yayo ikitwa rusine naho inyana yayo ikitwa isine reka noneho tubagezeho amazina y'inka ukurikije uko amahembe yazo ateye hari inkungu inkungu y'inyamahanga ikaba inka itagira amahembe hakaba inkungu y'uburegerege ikaba inka ifite uduhembe dutoya hakaba inka y'ikibanda ikaba inka ifite amahembe
yerekeje inyuma. Hakaba inka y'igikomane cyangwa se y'inkomane. Ikaba inka ifite amahembe ajya guhuza imitwe. Hakaba inka y'intendere. Ikaba inka ifite amahembe atandukanye cyane. Hakaba inka y'inshara. Ikaba inka ifite amahembe nayo ajya kumera nk'intendere. Hakaba inka y'urumoso. Ikaba inka ifite amahembe abiri. Rimwe ritambitse n'irindi risa nk'iryizungurukaho. Hakaba inka y'ikigare. Ikaba inka ifite amahembe wavuga ko ameze nk'inyuguti ya V. Hakaba inka y'ingarure. Ikaba inka ifite amahembe abanza gusa nk'ajya inyuma ariko imitwe yayo igasa nk'igaruka imbere. Hakaba inka y'imotore. Ikaba yo amahembe yayo asa nk'abanza imbere ariko imitwe yayo igasa nk'isubira inyuma. Hakaba n'inka bita nyabuhondogoro. Ikaba inka ifite amahembe areba imbere cyane. Hakaba hari andi mazina y'inka tugiye kubagezaho ukurikije ibindi bitari ibara cyangwa se ibindi twavuze haruguru. Hari amoko atandukanye y'inka. Aha twavuga ibigarama. Ibigarama iyo byabaga biri mu nka z'ibwami byitwaga insanga. Zaba ari z'umuntu ku giti cye zikitwa inyarurembo. Zikarangwa n'umubyimba munini ndetse n'amahembe maremare ashobora kugera kuri metero ebyiri. Hakaba n'inka z'inkungu ndetse n'inyambo. Iyo inkungu ibanguriwe ku mfizi y'inyambo bibyara inka yitwa ikigarama. Ikigarama nacyo cyabangurirwa ku mfizi y'inyambo kikitwa inkerakibumbiro. Inkerakibumbiro nayo yabangurirwa ku mfizi y'inyambo bakavuga ko ari imirizo. Imirizo yabangurirwa ku mfizi y'inyambo bigatanga inyambo yuzuye ariyo bita ingegene. Ngayo amazina y'inka twifuje kubagezaho uyu munsi nk'uko twari twabisabwe na bamwe mu nshuti z'amateka yacu TV. Mugire ibihe byiza, bari kumwe na Amani ataha. Sobanukirwa n'amateka yacu, kuko utazi yava ntamenye yajya.